amaboko atentebutse. Kane aravuga ngo: "Amagambo yawe yaramiraga uwari ugiye kugwa, kandi wakomezaga amavi asukuma." Gatanu: "Ariko noneho ni wowe byateye, kandi urihebye, uhagaritse umutima." Imana itugirire neza. Amen. Ndashaka gusubiramo gatanu. Haravuga ngo: "Ariko noneho ni wowe byateye, kandi urihebye, bikugezeho, nawe uhagaritse umutima." Imana yacu ishimwe cyane. Amen. Cyari igihe umugabo witwa Yobu, amahoro y'Imana n'abane namwe mu izina rya Yesu Kirisito, kandi mbifurije kugubwa neza, kuko nicyo kiba gikwiye umuntu w'Imana wese. Kandi ngira ngo mbwire no muntu utameze neza ngo: "Humura, bishobora kuba bitameze neza uyu munsi, ariko ejo Imana igaca indi nzira." Imana ihabwa icyubahiro. Ntiyakomeza, nta kibazo. Burya ndagukubita, kora vuba, bano baraca inyuma cyangwa barasanga tunarangije. Ntabwo byakunda. Uzi ko nakurura umuntu arimo kumva nibyo byaje ahubwo. Ya, nawe yigendeye. Ibi ndabikata, akomeza wowe gusa. Ndabasuhuje, amahoro y'Imana n'abane namwe mu izina rya Yesu Kirisito. Ndagira ngo dusenge Imana kugira ngo tumaze tubone gukomera n'ikibwiriza cy'umunsi. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ntuduhane mu bitwoshye, ahubwo udukize umubi. Uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire n'abantu bawe ku ijambo ryawe. Yemerera uri kubane natwe, udufashe muri byose, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Nongeye kubasuhuza, mugire amahoro y'Imana. Ni ukuri tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yobu. Turasoma ibice byaho bine, umurongo waho wa gatatu ugeze ku wa gatanu. Imana yacu yawe icyubahiro. Kadusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: "Dore wigishaga benshi, kandi wakomeza umugabo wubahaga Imana, umugabo wakundaga Imana, agakunda abayikorera ndetse n'abayivuga neza. Yari umunyamasengesho nkawe, ndetse yari no mu bantu bajya gusenga kenshi, nta cyumweru cyamucaga adasenze, ndetse ntabwo yifuzaga ko yarenga isabato n'imwe adasenze, ndetse n'ibitambo byarakurikizwaga uko byabaga bikurikirana. Yobu yarabikoraga, agatamba ibitambo mu gihe cye. Ariko igihe kiragera biba ngombwa ko ahura n'urugamba." Sema amen. Amen. Yahuye n'urugamba. Iyo nkuruye ubuzima Yobu yanyuzemo, nsanga abakristo benshi, nsanga abagenzi benshi bajya mu ijuru barugeramo, ariko ntibamenye ko barugezemo. Nk'uko nawe ujya uhura n'intambara, ugahura n'ibibazo, ugasanga imiryango irakwanze ikuvuyeho, ugasanga umugore wawe ntibikigenda neza, ugasanga umugabo wawe ni ibibazo, ugasanga inshuti ntizigihari, ndetse zikakuvaho kandi wowe ukizikunda, ugishaka no kuzubanira neza. Na Yobu niko byamugendekeye. Ariko umunsi umwe Umwuka w'Imana aramusanga, aramuburira, aramubwira ati: "Bikugeze urihebye, habayeho guhagarika umutima." Ariko turashimira Imana kuko hari abantu b'Imana bahagarika imitima, ariko barangiza bakumva ko byanga bikunda bagomba kunesha. Sema amen. Amen. Yobu yarwanye urugamba, agera aho umugore we yishakiye ubwe amubwira ngo: "Ihakana Imana wipfire, menye ko ngushyinguye." Biba ngombwa ko umugore amusiga mu kigeragezo, abana barapfa, imiryango iramwanga, inshuti zitangira kumubwira ngo: "Ibyaha wakoze nibyo bitumye Uwiteka aguhana." Ariko ni ukuri Yobu yari ari mu rugamba kugira ngo uyu munsi azakubere icyigisho, kugira ngo uyu munsi nuwumva ibyamubayeho nawe bizagutere gukomera, bigutere kwihangana, bigutere gukomera, uvuga uti: "Niba Yobu yaranesheje, nanjye nzanesha." Yobu bimugeraho bigeze ubwo arwara ibishyute, bigeze ubwo nawe ubwo yibaza ati: "Ese Mwami wanjye, kubera iki navutse? Ese kubera iki uwo munsi mama na data bahuye bakaganira?" Atangira kwicuza igihe yavutseho, aravuga ati: "Ariko Uwite, kuki ungenza uko?" Nk'uko nawe bijya bikubaho. Ugatangira ukavuga uti: "Ese mama ni icyaha cya mama? Ese kubera iki urushako rumbereye rubi, abana bakandumbira? Ese kubera iki, Imana, kuki ari njye?" Hari abantu bajya barara ku mariri, akavuga ati: "Ese Mana, kubera iki ari njye?" Yewe, ndabyibuka mbiheraho, hari igihe cyangezeho, iyo mpageze ngira émotion. Sorry, mwihangane. Iyo mpageze ngira émotion, numva amarangamutima ambanye menshi. Ndavuga ngo: "Mbese kuba mwiza bimara iki, ko wihangana bikarangira ba bandi wihanganiye, ba bandi wemeye ukabera igitambo, uzi ngo ni abavandimwe bawe, uzi ngo ni inshuti, ntacyo batabasha no kukumva, ntacyo bari bukumarire, wabakenera ntubabone, ahubwo bikarangira n'ubundi birangiye ari wowe wamugeragezwa, birangiye ari wowe uri kuvugwa, birangiye ari wowe wanzwe?" Byambayeho, mbivuga nk'umuntu ubyumva cyane. Ariko nkuzaniye ijambo ry'ihumure. Ndagira ngo nkubwire ngo humura. Nubwo ubona bitoroshye, nubwo ubona bikomeye, nubwo ubona ari intambara, ariko nkuzaniye ijambo ry'ihumure. Haleluya! Dufite Imana itabara. Dufite Imana imenya ko umuntu yababajwe, yarangiza akihangana. Dufite Imana imenya ko umuntu yasenze, abana b'abantu bo ntibabihe agaciro, ndetse n'abo babanaga muri korali ntibabihe agaciro, ndetse n'uwagiye kumuvuga ibitari byo amubeshyera agira ngo amuharabike, kubera ishyari, kubera inzangano, kubera yuko uwo muntu wamwibasiye asa n'udafite amaso areba kure, kubera ko abantu barimo kumurebera mu kigeragezo arimo, bakamubona ukundi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo humura, komera. Haleluya! Amen. Mana ishimwe! Humura, Amen. komera. Imana twiringiye ntabwo ireba nk'abantu. Imana twiringiye ntikora nk'abantu. Abana b'abantu bo bareba bugufi, ariko dufite Imana ireba byose. Dufite Imana imenya itangiriro ry'ibibazo, ikamenya iyo bikugeze hagati mu gihimba, ikamenya n'iherezo yabyo n'uko bizarangira. Imana ishimwe! Amen. Sorry. Dufite Imana. Haleluya! Amen. Dufite Imana itareba nk'uko abantu bareba. Komera. Dufite Imana yuhumuriza umutima. Dufite Imana ijya igera igihe ikamenya ko hari abantu benshi bakubabaje, ikajya ikubwira iti: "Mwana wanjye, nzaguhuza n'abantu b'umumaro." Ikajya ivuga iti: "Mwana wanjye, amarira warize narayabonye." Ikajya ivuga iti: "Mwana wanjye, ya majoro burya narabibonye." Dufite Imana itanga ibihumurizo. Imana ishimwe! Amen. Imana yakihimbaza. Reka dukomeze dusome kino gitabo cya Yobu, turebe uburyo Imana yiyeretse Yobu, ikamenya umubabaro we. Imana yacu ishimwe! Yobu 42, umurongo wa 10. Dukomeze dusangira ijambo ry'Imana. Aravuga ngo: Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera ko aramwunamura, amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Turashimira Imana. Sema amen. Haleluya! Amen. Yesu Amen. ushimwa! Turashimira Imana itareba nk'uko abantu bareba. Imana yarebye umubabaro wa Yobu, ireba uburyo yayihamije, ireba uburyo yayikomeyeho, ireba uburyo abantu bamuvuyeho ariko agakomera ku Mana, ireba uburyo hari aho yageze akavuga ngo: "Navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, ngo nzasubira mu nda y'isi nta kintu nambaye." Imana ireba umubabaro wa Yobu, irangije iravuga ngo: "Yobu, ntako utagize, uri uwo kubahwa." Iravuga ngo: "Yobu, amajoro waraye wishima kubera ibishyute narayabonye." Ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yarabibonye. Yabonye uburyo wihanganye, amajoro waraye, cya gihe umugabo agukorera bya bindi, akaguca inyuma, akagusebya, agira ngo we ubwo ahishe ibyaha bye, yarangiza akigira nk'aho ari wowe mubi, kandi nyamara nta n'icyo wamutwaye. Ndagira ngo nkubwire ngo humura nshuti y'umusaraba. Burya Imana yarabibonye, kandi icyo nicyo kiyiteye guhaguruka ikaza gukora. Icyo nicyo kiyiteye kugira ngo ikuzanira ijambo ry'ihumure rivuga ngo: "Humura, ibyo wabuze yabikuba, ibyo wabuze yabyongera." Ibyo wabuze burya n'ibyo wanyazwe byose yarabibonye. Nicyo kizayitera kukugirira neza, nta kindi irebyeho. Izakugirira neza. Kandi ni ukuri dufite Imana itabara, dufite Imana yibagiza umubabaro. Ntabwo bizahera gutyo, humura, ntabwo ariko bizahora. Ijambo ryarambwiye ngo siko bizaba ku bamutegereje, ntawe uzakorwa n'isoni, ngo ahubwo ba bandi bakuvuze nibo zizakora. Irindi jambo rirambwira ngo bazabagarukira, ntimuzabagarukira. Yoba inshuti ze zaramugarukiye, kandi nizo zajyaga zimuvamo zikamuvuga. Yoba umugore we yaragarutse, babyarana abana bagera muri barindwi bose, abakobwa batatu n'abahungu. Haleluya, Imana ishimwe. Ni ukuri. Amina. Reka nkubwire, nta kintu kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. Kandi ijambo ryarambwiye ngo muri ako gace nta muntu wari ufite abakobwa beza nk'aba Yobu. Uko ni ukuri. Ababashatse ari abagore barabirahiraga, kuko Imana yamushumbushije kabiri ibyo yanyazwe. Yanyazwe amashyo, arihangana. Birashoboka ko nawe wanyazwe, nk'umurakomera. Imana irabizi, irabizi ko wanyazwe, irabizi ko ubwo wari washatse wifuzaga ko rwakubera rwiza, rukaba urw'umugisha, ntibyakunda, ariko Uwiteka yarabibonye. Humura, nubwo imiryango itabyemeye, bakavuga ngo ni wowe mubi, bakavuga ngo ni wowe kibazo, ariko humura, cyari igihe cyawe cyo kugira ngo ugeragezwe. Nta kintu kizabuza Imana kugutabara, cyane ko niza Haleluya. kugutabara. Haleluya. Amina. Ntabwo izigera inyura ku nshuti yawe kugira ngo yisubize inyuma, oya. Ahubwo dufite Imana yirebera, dufite Imana yiyizira, dufite Imana y'ubwayo itajya yerekwa ibyo abantu bakora, ahubwo y'ubwayo irirebera, imenya intimba y'umutima, yarangiza ikagenzura, igafata umwanzuro wo kugutabara. Ijambo ryarambwiye ngo ni uku: umunsi umwe Uwiteka yitegereza Abisiraheli, amenya uko babayeho. Dufite Imana imenya imibereho y'abantu bayo. Imana Amen. ishimwe. Amen, Dufite amen. Imana imenya ukuntu abantu bayo babayeho. Dufite Imana itabwirwa iby'abantu. Sema amen. Amina. Ni ukuri, nihagurutswa n'ibyawe abantu b'Imana bazatangara, nihagurutswa n'ibyawe abakuvuze bazatangara, abagufasha ukundi bakakwitiranya. Dufite abantu utamenya ukuntu bateye, bameze nka za nshuti za Yobu, babona umuntu yiyambariye ipantaro bagahaguruka bakamufata uko atari, babona umuntu yiyambariye ijipo igera munsi y'amavi bagatangira kumuvuga uko atari. Ngako ndagira ngo nkubwire ngo bareke bavuge, ni igihe cyo kukuvuga, ariko Uwiteka nahindura amateka. Haleluya! Amatangazo Amina, bamanitse Yesu. bazayamanura, aba aribo bahindukira bavuga ngo burya yarasengaga, bavuga ngo burya wa muntu yari umuntu w'Imana, batangira babone ko Imana igukunda. Kandi mbere byari bihishwe amaso yabo, kuko byari ngombwa ngo wige. Wikwiriye kubitindaho, nshuti yanjye, humura. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo iyarengeye Yobu, iyateturuye Yobu, iyinamuye Yobu, iyamenye agahinda ke, nawe izakugirira neza. Amena. Kwari ukugira ngo wige. Birashoboka ko ibyo wamenye muri iryo shuri utari kubimenya cyagihe umeze nk'umutesi. Biriya byose byari ishuri ryawe. Rero uhumure, kandi umunsi umugisha wawe ushyitsemo ntawe uzakunyaga ibyawe. Imana yacu ihimbazwe. Nkuzaniye ijambo ry'umuriro rivuga ngo humura, iyatabaye Yobu nawe izagutabara, iyabanye n'Abisiraheli yarangiza ikabakura mu buretwa, ikabakura mu maboko ya Farawo, yarangiza ikabambutsa Inyanja Itukura, ikabatungisha amanu mu butayu. Ijambo ryarambwiye ngo n'imyenda ntigeze ibasaziraho. Kandi nyamara nawe warabibonye, ufite ibimenyetso birenga bine, birenga bitanu bikwemeza ko Imana yagendanye nawe mu rugamba. Nubwo bitari byoroshye, ariko ntabwo wigeze ukubitira abana kuryama, ahubwo n'igihe byari bikomeye Uwiteka yagiye abaturamo bakaryama batakuraje ijoro. Imana yacu ihimbaza. Amena. Haleluya! Ntabwo wigeze ubura icyo ushyira ku ziko, kubera ko Uwiteka yahakubereye. Warabibonaga ko byashoboka, ariko Uwiteka arahaba, kubera ko ari Imana itareba nk'abantu. Iyo Mana yabanye natwe niyo iri kumwe nawe, nawe izakurengera. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo ntucike intege, ahubwo nicyo gihe cyawe cyo gukomera, ukubaha Uwiteka, Uwiteka akakubera ibyiringiro, kugira ngo igihe gikwiriye gisohoye uzabone ubutabazi. Ni ukuri, ntucike intege, iga ishuri ryawe neza. Ku munsi wo gusoza amasomo, haleluya, uzabona ineza y'Imana, uzabona gukora kw'Imana, uzabona ubutabazi bw'Imana. Imana yacu ishimwe. Amen. Ndagira ngo dusoze tuvuga kuri iyi ndirimbo, umuririmbyi yaririmbye, ngira ngo dusorezeho, yo mu gitabo. Ndagira ngo tuyivugeho, wenda ntituri buyiririmbe, ariko turayivugaho gusa twihuse. Imana yacu ishimwe. Amina. Ni indirimbo ya 81. Ni indirimbo ivuga ngo nkunda kumva amakuru yo mu murwa. Amina. Haleluya. Tuyiririmbeho. Ndakumva. Makuru y'umurwa uri kurahatangera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya. Amina. Aravuga ngo niko mvuze impundu. Arongera Haleluya. avuga ngo Imana ishimwe, nzinjira mu murwa. Ni ukuri. Arongera avuga ngo Imana ishimwe, ndi hafi kujyayo. Haleluya. Umunsi umwe nzawinjira. Amina. Abantu b'Imana, iyo turi mu rugamba, reka mbabwire, hari igihe tutabasha kwisobanura. Ndagira ngo mbwire ngo ntuzirirwe wisobanura, kuko ibihe nibisobanuka uzasobanuka. Ntiwirirwe wisobanura mu rugamba. Umuririmbyi aravuga ngo nkunda kumva amakuru yo mu murwa. Hari igihe uhaga amakuru bitewe n'uko ayo bakuzaniye yose ari inshamugongo, ukumva ayo umuvandimwe akuzaniye ni inshamugongo, wakumva ibyo ababyeyi bavuze ku byo wumvishe ukumva ni inshamugongo, nabo bakamera nka rubanda. Wakumva abavandimwe bawe ibyo bavuze bagira ngo bagiye kuguhumuriza, ukumva ni inshamugongo, ugasigara wumva ukeneye kumva basomye ijambo ry'Imana, ugasigara wumva ushaka kumva neza ko amakuru yo mu murwa ariyo meza, ukumva wanava mu isi ugataha bitewe n'uko isi yakubihiye. Ariko uzi n'ikindi? Uwiteka aje kukugirira neza. Amena. Ufitiye amakuru y'ihumure. Uwiteka aje kuguteturura ku buryo no mu murwa uzahakumbura kandi umerewe neza. Hari ukuntu abantu bababara, akumva neza neza iby'isi arabizinutswe, ariko umuririmbyi yaravuze ngo isi iraryoshye. Hari abantu bayinezerewemo, hari abantu bishimye, kandi abo ndagira ngo mbwire ngo nta kintu bahaye Imana. Oya, ntabwo ari uko bayihaye ruswa ngo nawe wenda warayibuze. Oya, ahubwo umunsi wawe wo gutabarwa nugera, amen. Amina. Nta kintu kizabuza Imana kugutabara. Umuririmbyi yarangije aravuga ngo nta marira aba muri uwo murwa, nta muruho ubayo n'intambara, nta n'indwara ishobora kujyayo. Irashobora kubayo. Arangije aravuga ngo umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya. Hari igihe uzakumbura ijuru kandi n'umutima wawe uguwe neza, atari ukuri kumbuzwa n'ibyago, ahubwo ukumva unezerewe Imana kuko ari Imana nziza, ukajya unayivuga yaragutabaye. Haleluya. Ukajya unayivuga yaraguteturuye, ukajya uyivuga mu rugo rwawe hari amahoro atemba nk'uruzi kuko hari Imana. Ndagira ngo rero nivugire aya mahoro atangwa n'ijuru. Arangije aravuga ngo abazajya muri icyo gihugu Haleluya. bazaba bambaye imyenda yera. Abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera, babikiwe ikamba ry'izahabu, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, niko mvuze impundu. Haleluya, nzinjira mu murwa. Haleluya, ndi hafi kujyayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Amina. Haleluya. Amina. Shimye Imana yo mu ijuru, kubera yuko iyo turi mu ntambara, iyo turi mu bibazo, ntabwo tujya tubura ijambo ry'ihumure. Ni ukuri. Iyo uririmbye iyi ndirimbo ubabaye, ufite intimba, wibuka ko umubabaro ari uw'igihe gito, ukavuga uti umunsi umwe hari igihe iyi si nzayivamo, ariko ndumva ashaka ko ubanza ukanezererwa Imana uri muri iyi si, ndetse nayo ikakunezeza, ukumva ibyishimo uri mu isi, ukanezezwa no kuba Imana yarakwemeye muri iyi si. Ntiwumve ko iyi si ari iy'ibyago gusa. Nibyo koko ibamo amakuba n'intambara, ariko hari igihe Uwiteka agusetsa ukagira akamwenyu ku munwa. Icyo nkwifuriza, ndakwifuriza gusetswa nijoro, ndakwifuriza kubona ihumure riva ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, kuko umunsi umwe hari igihe Uwiteka azagusanga ukibagirwa umubabaro watewe n'umuntu. Kandi ndagira ngo uhumurize, nkubwire ngo ubabazwa n'umuntu kandi ukanezezwa n'umuntu. Amen. Abantu benshi ntabwo babizi. Hari igihe umuntu agira ngo abantu bose niba kubera agahinda. Nanjye nari nzi ko abantu bose ari kimwe, ariko ni ukuri hari igihe kijya Uwiteka Imana akaguha gutwenga kubera umuntu kandi warababajwe n'undi muntu. Bivuze ngo isi niko iteye. Hari igihe kijya kigera Uwiteka akaguha akamwenyu ugaseka. Nicyo nkwifurije, nshuti yanjye, kugira ngo nawe nibura uzagire rimwe ubwire Uwiteka ngo ndagushimiye ko wampaye guseka. Naguha urugero rw'umugore witwa Hana. Amina. Yababaye igihe kinini, mukeba warinda abyara karindwi. Inshuti yanjye, mpamya yuko utarageza kuri urwo rwego. Noneho mukeba we akamukina ku mubyimba n'ukuri, akajya amubwira ngo: "Ko njyewe ndi butume, wowe uratuma nde? Aho nturi bwirwarize?" Akajya amukina ku mubyimba, akamubwira amagambo nawe utayobewe, ya yandi yose uzi. Ariko umunsi umwe Hana aririmba indirimbo, aravuga ngo: "Wari ingumba abyaye karindwi." Haleluya! Haleluya! Ariko Mana, Haleluya! Numva Imana, reka mbabwire, dufite Imana ikubira umuntu ikamuvunjira. Agahinda wagize ubabara, Uwiteka akaguhamo umunezero, bikikuba kabiri. Mana yacu ihabwa icyubahiro. Amen. Kugira ngo utazibagirwa. Kandi ijambo ryarambwiye ngo azatwishimisha ibyishimo bingana n'umubabaro twagize. Ndagira ngo ubwire ngo ushobora kwishima ukarenza aho wageze ubabara, kubera ko dufite Imana igira urukundo, Imana igira imbabazi, Imana ikunda umuntu wayo. Ijambo ryarambwiye ngo ntabwo yakwemera ko umuntu wayo ababara iteka. Ihangane ubabare, ariko ndagira ngo bireke bikugeze aho bishaka, byemerere bikugeze aho bishaka, kuko Uwiteka naza kugutabara byose bizicara, bizamanika amaboko, bivuge ngo: "Ubwo Uwiteka aje natwe turemeye." Aleluya! Amen. Ategeka indwara z'abaye akarande zihunge, ategeka agahinda kabaye akarande gahunge, ategeke urwango bakwanze ruhunge. Ijambo ryarambwiye ngo bazabagarukira, ntimuzabagarukira, bose bakugarukira. Amina. Bavuge ngo: "Burya disi yarasengaga." Bavuge ngo: Yararenganaga. "Amajoro yaraye, ngo ntabwo yaraye ubusa." Yo. Abasengaga bagira umwanya wo kukuvugaho. Aleluya! Amatangazo bamanitse hahandi bayamanura. Bazayamanura, nta ruhare uzabigiramo, kuko ibyo Uwiteka azaba yagukoreye bizatuma bajya kumanura amatangazo, babone ko bitagifite ijambo, babone ko ibyago bitakigufiteho ijambo. Sema amina, haleluya! Babone ko agahinda katakigufiteho ijambo, bavuge ngo: "Burya hari Imana itabara." Nari nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo: "Humura, nta Amen. kizabuza umugambi w'Imana kuzura ku buzima bwawe, nta n'ikintu kizabuza Imana kugutabara." Ni ukuri, ntacyo. Ntacyo, habe na mba. Umugambi w'Imana nta kintu na kimwe gishobora kubuza gusohora, uko byamera uko ariko kose. Intambara urwana ntizakanga umugambi w'Imana, urwango bakwanze ntirwakanga umugambi w'Imana, agahinda kenshi wagize ntikakanga umugambi w'Imana. Ahubwo ndagira ngo nkwibire ibanga, nkundira we gucika intege, kandi igihe cyo gutabarwa cyari kigeze. Wongera wiyungemo agatege. Haleluya! Amen. Ni ukuri, nta muhanda utagira amakorosi. Ntawe. Ntabwo ushobora kuva i Muhanga ngo ugere i Kigali nta makorosi arenga 20 cyangwa 50 uhuye nayo. Ntibibaho. Uzi impamvu? Ni uko nta muhanda utagira amakorosi. Birashoboka ko ikorosi uhagazeho ribanzirizwa n'irya nyuma. Ihangane, Uwiteka azakugirira neza. Amen. Ihangane, Uwiteka azagutabara. Reka nkubwire wa mugabo we, igihe umaze ku kidendezi ni kinini, nibyo, ndetse waranatabaje, usanga babandi mwasenganaga bagombaga kugutabara batagutabara, usanga babandi bagiriye neza ntibabasha kukumva. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arihagurukiye ku bwawe, aje kukugirira neza. Reka nkubwire wa mubyeyi we, ni igihe kinini wamaze uhamagara Imana, ndetse ukagira ngo ntihari. Yobu yayishakiye iburyo, ayishakira ibumoso, agira ngo ntihari, ariko ndagira ngo nkubwire ngo burya irahari. Amen. Haleluya! Nuko mu gice cya 42, Uwiteka yunamura Yobu ngo amukubira kabiri. Ndagira ngo Uwiteka agukubire karindwi, kuko wihanganye, kubera yuko washikamye ukababazwa. Uwiteka naze afate, haleluya, ku mugani w'Umurundi, nacakire bya bindi byose byaba byarakugizeho ijambo, narangiza byambura ijambo, kugira ngo ashyire iherezo ku byakuvunaga, agukubire, kuko agufiteho umugambi mwiza. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mana yacu ihimbazwe. Haleluya! Haleluya. Shimye Imana itareba nk'uko abantu bareba, kuko ihagurukijwe n'ibyawe wa musore we, kuko yitegereje uko bagufashe, yitegereza uko bakurenganyije, yitegereza ko bakurebeye mu bukene bwawe, ariko biteye kuza gukora. Mana ishimwe. Amen. Yiteye kuza gukora. Wa mukobwa we, n'igihe kirekire barakwihaye ngo harutera umwaku, barakwiha ngo niko n'iwanyu mwabaye, barakwiha ngo uri ikiburaburyo, ndetse bakwita ikigoryi. Ariko nagira ngo nkubwire ngo bakugarukiye nta ruhare babigizemo. Bo ubwabo bagiye kubona babona barakugarukiye kubw'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nta kizabuza umuntu w'Imana gutabarwa uko byamera kose, nta kintu kizabuza Imana gukora imirimo uko byamera kose. Ntizakangwa n'amagambo bavuze. Ndagira ngo nkubwire ngo ntizakangwa n'agatebo bagushyizemo, ndetse n'ikitoze bagukarabiyemo ntabwo kizayibuza kuza. Ndagira ngo nkubwire ngo ihangane, ihangane, Uwiteka amenye neza ko igihe cyawe kigeze. Haleluya. Amina. Ngo ni uko Uwiteka yitegereza gutaka kw'Abisiraheli, amenya uko bameze. Ndagira ngo uhumurize ngo Uwiteka yamenye uko umeze, aje kugirira neza ubuzima bwawe, aje kugutabara. Ariko wihangane, uhagarare ukomeye, ntukomeze kunyeganyezwa n'ibiri kukubaho, ntukomeze gukangwa n'amagambo bakuvuga, ahubwo hagarara ushikamye, kuko nta kizabuza Imana gukora icyo yagombaga gukora ku buzima bwawe. Haleluya. Amina, amina. Ni ukuri, Uwiteka yibutse umubabaro wawe, Uwiteka yibutse amasengesho wasenze, ndetse amarira warize cya gihe yarayabonye, agahinda kawe yarakabonye. Haleluya. Amina. Bimuteye guhaguruka atitaye ku byo bavuze, atitaye ku cyiciro wari urimo. Uwiteka guhindurira icyiciro. Imana ihimbazwe. Amina. Imana ishimwe. Kandi ni ukuri, wumve ijambo ry'ihumure mu buzima bwawe, wumve ko Uwiteka ahagurukijwe no kukurengera, wumve ko Uwiteka ahagurukijwe no kugira ngo yicaze bya bindi byose byari biguhagurukiye, kugira ngo ubone uko ukomeza urugendo, nawe uhimbaze Imana, nawe ubone ituro ryo gutura no gushima, kuko Uwiteka yaguhinduriye amateka. Imana yacu yaguha icyubahiro. Ndagira ngo dusoze dusenga Imana, ariko utekereze ubwire Uwiteka uti: "Imana, ni igihe kinini narize, ni igihe kinini nababaye, ariko nanjye nshyira ku rutonde rw'abagiye gutabarwa uyu munsi." Bwira Uwiteka uti: "Shingiye ku mubabaro wanjye, nshingiye ku kaga ntiteye, singiye kuri cya gihe nagize cy'ubujiji, nkizera abantu akaba aribo bangambanira, nkizera inshuti mu kazi zikangwa nabi, nkizera abashuti banjye nzi yuko mbabikije ibanga bakansenyera urugo." Nyemerera ubwire Uwiteka uti: "Noneho mu bwenge, ngira inama." Iringira Uwiteka, ishingikirije ku Uwiteka. Reka dusenge Imana. Mbese ugize icyifuzo, ca bugufi dusenge Imana itabura guseruka. Haleluya. Amina. Imana yumva gusenga kw'abatagira shinge na rugero, Imana imenya amarira y'abari mu miturirwa, ikamenya icyo yabakorera, ikamenya uburyo babayeho bababaye. Ndasenze, nsaba kandi mu izina rya Yesu Kirisito, sabiye ubwoko bwawe, sabiye abantu bawe, abatari bakuzi n'abakumenye, kugira ngo bagirire neza. Abatarakumenya by'ukuri biyereke gukora imirimo n'ibitangaza, abantu bagatangara. Abakumenye kandi nabo, Uwiteka Imana iri mu ijuru, nyemerera wongere ubagarukeho, kuko Yobu yari akuzi neza, niyo mpamvu yagushikamyeho akagukomeraho. Aba bene data nabo ndabasabiye kugira ngo ubongerere imbaraga, ubahe ubwenge bwo kurwana urugamba barusoze neza, kugira ngo bazabone inyungu zo kunesha. Haleluya. Hari inyungu zo kunesha urugamba. Ndasenze isabira abantu bawe kugira ngo ubereke inyungu zo kunesha urugamba. Kandi haleluya, yego Mana, bahuze n'abantu b'umumaro mu buzima bwabo. Ni kenshi bagendanye n'ababapfobya, ni kenshi bagendanye n'ababaryarya, ariko mbasabiye ihumure mu mitima kugira ngo ubiyereke, ubahe inshuti z'umumaro, ubahe inshuti z'umugisha, kandi ubahe ubwenge mu izina rya Yesu. Ubarinde gutaraza imitima, ahubwo ubiyereke ko kuri Imana iboneka, ubuntu bwawe busaga imitima y'ubwoko bwawe, mu izina rya Yesu Kirisito wabambwe. Amen, amen, amen.